Torero wafashe nagifashe. Ah, ndabona ari ibintu uyu munsi bimeze neza. Uyu munsi ngomba kurya neza. Ego nta muntu urimo, ariko ajya nta ego mbe ndanywa agatabi. Agatabi kanjye mba ntakanogonoye. Ego. Itabi ryanjye se ryashije ra? Kandi ko nguze ejo bundi inkono y'itabi si iri cya cyana kinzanira itabi ha. Yewe Bakanyaga we, Bakanyaga ka ngwiyo ngiyo. Yego papa. Enda ngwino hano sha. Nge mvuye kwahira, inzara yanyishe, nawe urimo urampamagara umbaza inzara. Inzara yakwishe se ntureba ko aribwo nshyizeho? Ubundi se utetse ibiki? Dore mbese itabi ryanjye ntaryo wabonye, dore ni amazi. Ugiye gukora akawunga se? Ahubwo ndabona itabi ryanjye rya Dore kabiri. n'amazi yahiye. Yego nyine nibyo ndagira ngo nkubwire. Fata bwa bugari ka kawunga, ubundi ukore umutsima, ngiye kushaka agatabi ku isahani. Mbabarire, njye ntabwo mari, njye ndigendeye. Njyewe umva ubuteka ahubwo nsange buhiye. Ndavuze ngo Papa, reka nkubwize ukuri. Attention, ndavuze ngo ni njye wakubyaye, ntabwo wambyaye sha. Nyine ibyo ndabyumva, ariko nakubwiye ngo ntabwo mari, ndagiye. Ego, uragiye usange buhiye sha, ego. Genda ukagwa iyo nazi njyewe ngo nteke ubugari sha. Niyo wagira ute, umva uzi ubwitekere cyangwa ubwihorere, ahubwo reka ndani genda uhoha kanigendere nanjye. Gatorero wafashe nagifashe biri seri. Bo ndi kubona gipfuye, dore kiracyari gusamba, cyararembo cyararembo nuko n'intume kirananciye, kinciye amaraso. Ngiye vaze nkaba nabikoze muri ukuntu bigiye kugenda, urumva gato rero bo kubona ko tubikemuye iyi ngegera rero twapfuye ikintu kimwe ngo kuri bino bintu hari igihe polisi izaneka ugasanga ni wowe wamwishe, bazagufata bakugira uko bazakurasa, bakurasa mu mutwe, bakurasa ku kuguru, ubwo atari wewe bo gahunda ni uko atari uzavuga ko atari wewe. Mbo akira amafaranga, ngiye kuguha amafaranga ariko ucuruza aramukunguriye. Gusa urabona nakuvamo koko. Weho polisi izaza igufate igukubite, ariko sha uzabigira ibanga, dore bibiri yanjye akira. Umva rero nkubwire, umva nkubwire, ndikumva intama za Karoli ziri gusakuza kandi turi no mu rutoki, afite kudufata. Usutama usutama usutama. Bo ubwo rero ukuntu ibintu bimeze, bazakurase wihangane. Aya mwana ngewe 2 ntabwo ariyo akureba, twita umuntu ngewe wambaye inote ya 2 gusa. Ngo ngwiki? Ngewe ntabwo nafata 2 sha, afata amafaranga ngewe 2 sha, twishe umuntu nge ntanakuvamo sha, wawe sha 2 mwa. Ngewe 2 ntanayemera sha, inote ya 2 mbere ntuzakureka, ngewe inote ya 2. Urayemera ntabwo uyemera? Ntabwo nayemera sha, ntanaye ndayemera ndayemera ndayemera. Ndayemera ndayemera ndayemera. Uzara kubivuga? Ntabwo nzabivuga. Nzahita nkwongera ufate amafaranga. Ndayemera, nzabivuga sha, nzabivuga. Ndamwishe kandi kumva irangegera itari kubizamo neza, azavuga nayo nzahita nyihwanya. Ngewe vazo narigenza kanigendera.